Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu abwira imbaga y'abantu mu migani ati iby'ingoma y'Imana byagereranywa n'umuntu watera imbuto mu gitaka yasinzira cyangwa yaba amaso haba nijoro cyangwa ku manywa izo mbuto ntizihwema kumera no gukura uwe atazi uko bigenda igitaka kubwacyo kibanza kumera ingemwe hanyuma zikagengarara hanyuma imbuto z'ingano zikuzura mu mahundo izo mbuto zamara kwera ako kanya bakazitemesha urusaruzo kuko imyaka iba yeze arongera ati iby'ingoma y'Imana twabigereranya n'iki cyangwa se twabivuga mu wuhe mugani bimeze nk'imbuto ya sinapisi ibibwa mu gitaka ari ntoya kurusha imbuto zose ziba ku isi ariko yamara kubibwa igakura ikaruta ibindi bihingwa byose ikagira amashami manini bigatuma inyoni zo mu kirere ziza kwareka mu gicucu cyayo nguko uko yabigishaga ijambo ry'Imana abacira imigani myinshi iringaniye n'ibyo bashoboraga kumva kandi ntiyigishaga adaciye imigani ariko abigishwa be akabasobanurira byose biherereye iyo ni ivanjiri ntagatifu Bakristo bavandimwe Kristo Yesu akuzwe uyu munsi dusaba Imana iduhe ingabire yo kugendera mu kwemera ingabire yo kurebesha amaso y'ukwemera ingabire yo kubaho mu buzima tuyobowe n'ukwemera ni jambo rikomeye Pawulo avuga mu ibarwa twumvise uyu munsi aho agira ati ubu tugendera mu kwemera tutayobowe n'uko tubona neza natwe dusabe iyo ngabire yo kugendera mu kwemera ingabire yo kubonesha amaso y'ukwemera nk'uko byaranze Pawulo ingabire y'ukwemera nk'iyo abigishwa ba Yesu basabwa kugira ingabire y'ukwemera n'umuhanuzi Ezekiyeli yarebeshaga ubuzima yarabayemo kimwe mu bigaruka mu masomo twumvise harimo ijambo igiti ijambo imbuto ijambo inyoni mu isomo mu ivanjiri turabyumva ariko kandi Yesu yarameze nk'usubira mu buhanuzi twumvise bwa Ezekiyeli kugira ngo umuntu abyumve neza ni byiza guhera rero ku muhanuzi Ezekiyeli Ezekiyeli tuzi wabaye umwe mu bahanuzi bakomeye Isiraheli yamenya abahanuzi babonye amateka akomeye ya Isiraheli Ezekiyeli batubwira ko yabayeho mu myaka 500 mbere ya Yesu mu binyejana 5 cyangwa 6 mbere yuko Yesu aza ku isi icyo gihe ni gihe hari amateka azwi cyane yaho ubwami bukomeye bwa Babiloni butera igihugu cya Isiraheli bakabatera bagasenya umugi
ndetse n'ingoro y'Imana bakayisenya bakayitwika. Nkaho ibyo bidahagije, Abanyababiloni bari bateye bagafata na bamwe mu bakomeye b'umuryango wa Isirayeli bakabakura mu gihugu cyabo bakabajyana bunyago mu gihugu cya Babiloni. Ibyo umuntu abyitegereje, Isirayeli yari isigaye ari umuryango wihebye, umuryango ufite agahinda, umuryango ureba mu mpande zose bakabona ntacyo basigariyeho. By'umwihariko kubona ingoro y'Imana isenywa ryari ishyano ku muryango wa Isirayeli. Kubona umujyi wa Yeruzalemu wubatswe na Dawudi ufite amateka igihe kirekire, bakabona byose byashyizwe hasi, bakabona umuryango w'Imana watatanyijwe kari agahinda gakomeye. Ezekiyeli nawe wagize igihe cyo kuba muri icyo gihugu cy'ubuhungiro cyangwa aho yajyanywe bunyago, nawe yari afite agahinda nk'ako kose asangiye n'umuryango we. Ubuhanuzi avuga uyu munsi rero, iyo umuntu abihuje n'ayo mateka, ni byiza kubona ko Ezekiyeli ari guhumuriza umuryango w'Imana. Atuhoraho aravuze ati, nzafata ishami ryo mu bushorishori bw'isederi rinini. Amasederi byari biti byiza cyane by'icyo gihe byari bizwi. Uhoraho ati, nzafata ishami ryo mu bushorishori bw'isederi rinini, mu mashami yawo hejuru. Ati, nzafatemo agashami koroheje gato ariko gatoshye. Ati, ngende ngatere mu butaka, hanyuma ako gashami k'ubusabusa ati kazakura kavemo igiti kinini, igiti cy'inganzamarumbo, igiti n'inyoni zo mu kirere mu mahanga yose zizaza kubamo, zizaza kugamamo, zizaza zikabonamo amahoro. Mu yandi magambo ari kubwira Abanyayisiraeli bihebye ati, Uhoraho Imana ndacyahari, kandi mu gihe cyanjye nzakura ibitangaza uyu muryango umeze nk'uwasenyutse, nongere nguhe imbaraga zo gushibuka, ube umuryango ukomeye, ube umuryango amahanga yose azajya avuga. Ubwo buhanuzi Ezekiyeli ahumuriza umuryango w'Imana, iyo asoza aravuga ati, ni jye Uhoraho bivuze kandi nzabikora. Iyo Imana ivuze, iyo Imana itanga isezerano, irabikora. Uyu munsi kuba twicaye aha mu ngoro y'Imana muri Kiliziya ya Yesu Kristo, imyaka 2600 nyuma y'ubu buhanuzi bukomeye bwa Ezekiyeli, ni umwanya wo kuvuga ngo Imana yarabikoze kubera ko yabivuze. Ubwo buhanuzi ni nabwo imyaka 600 nyuma yaho Yesu Kristo nawe asubiramo. Iyo yigisha umuryango wa Isirayeli ahereye kubigishwa nyine bari bamukikije, ariko n'abandi bantu bazaga kumwumva, tuzi ko Yesu umubyaza avuga azayamamaza ingoma y'Imana. Ingoma y'Imana, ingoma y'Imana yageze muri mwe, ingoma y'Imana yaje, ingoma y'Imana uyu munsi irahari. Hanyuma akabigisha mu migani birumvikana twabyumvise ati, ingoma y'Imana imeze ati nk'akabuto gato, akabuto ka sinapisi, ngo kari akabuto gato cyane ugereranyije n'izindi mbuto zari zizwi. Atariko ku kabuto nubwo ari gato, iyo kagiye mu gitaka karamera gake gake kagakura, hanyuma kakazaba igiti cy'inganzamarumbo aho inyoni zose ziza kugama. Ameze nk'uri gusubira neza mu buhanuzi twasomewe muri Ezekiyeli umutwe wa 17 umurongo wa 22 kugera kwa 24. Yesu Kristo arababwira ati, ingoma y'Imana twayegereranya n'ako kabuto gato ariko gakura kakaba igiti kinini cyane. Mu yandi magambo, ingoma y'Imana iza gake gake mu bwiyoroshye, kimwe n'uko Yesu Kristo umwami wacu yavutse mu bwiyoroshye bukomeye. Umuntu yanavuga ngo yicishije bugufi bikabije, akemera kuvukira mu kiraro cy'inka, akemera kuvukira ahantu hadashamaje,
ariko kandi aho akaba ariho ahera yiyerekana akigisha imbaga y'abamukurikiye natwe uyu munsi imyaka 2025 nyuma yaho tukaba tumusingiza natwe twaraje kuba nka za nyoni zaje kwarika muri icyo giti Yesu Kristo ubwe ashushanya ibyo tubishimira Imana ko uyu munsi twicaye aha natwe tumeze nk'izo nyoni zivuye mu mahanga yose mu bihe bitandukanye ariko tugahabwa ayo mahirwe yo kugama muri icyo giti cyiza icyo giti Yesu Kristo atwereka aho twegera Yesu natwe aho kwicwa n'izuba tugahura tukakura amahumbezi abari bihebye tukakura amahoro abari bahangayitse Yesu Kristo akaduhumuriza abari baremerewe n'ibyaha imitima yaramenaguritse tukegera Yesu Kristo mu karisitiya tukegera Yesu Kristo mu ntebe ya penitensiya tugasubirana itoto n'ubuzima uyu munsi tubishimira Imana ko turi nk'izo nyoni Yesu Kristo avuga mu ntege nke zacu nubwo turi abanyabyaha nubwo ducumura kenshi ariko turi nk'icyo giti ngo cyakira inyoni z'amoko yose tubishimira Imana ko natwe twumva kandi duha umwanya wo kuyegera natwe tukaba abagenerwa murage muri iyo ngoma y'ijuru ni nayo mpamvu kugira ngo tubashe kubaho neza muri iyo ngoma y'ijuru Yesu Kristo twigisha uyu munsi natangiye mvuga ngo dusabe ingabire y'ukwemera ingabire yo kubaho mu kwemera ingabire yo kugendera mu kwemera mu byo tubonesha amaso byose tugire uwo mutima wemera kugira ngo tubibone ukundi mu yandi magambo abakristu abemera Yesu Kristo abemera Imana turasabwa kubona ibintu ukundi mu buzima turimo iyo turebesheje amaso gusa hari byinshi bidutera ubwoba muri iki gihe iyo tureba isi yose yugarijwe n'intambara hirya no hino mu bihugu bya hafi n'ibya kure imiryango yacu ihura n'ibibazo binyuranye imiryango igasenyuka myinshi mu buryo bworoheje ibibazo binyuranye indwara zitandukanye ubushomeri kuri benshi imye umwiryane mu bavandimwe ibibazo byinshi byadutera ubwoba ariko iyo turebesha amaso y'ukwemera dushobora gukuramo imbaraga zituma tugenda tukabaho twemye tukabaho tudafite ubwoba nk'abana b'Imana nicyo Yesu Kristo yaje kutubwira kuyatsinza urupfu kandi nabyo Paul mutagatifu nyine abwira Abanyakorinti ati igihe cyose tuzaba dutuye muri uyu mubiri ni kenshi tuzamera nk'abari ishyanga kuri ya nyagasani iyo natwe twugarijwe hari kenshi twumva tumeze nk'aba Paul avuga tukumva hari Imana yaratwibagiwe tukumva turi kure cyane uyu munsi dusabe ngo nyagasani aduhe ngabire y'ukwemera kugaragara ukwemera gutuma tubaho mu buzima butandukanye n'ubwo batagufite turabizi duhura na byinshi ariko iyo dufite ukwemera biratworohereza hari umubyeyi duherutse guhura urwaye cyane ubabaye arwaye kanseri akagira n'ibyago kubera amateka ameze nk'abadafite n'abarwaza bamuri hafi ku buryo afite impamvu nyinshi zo kwiheba ariko muri ubwo burwayi bwe yarambwiye ati ubu ndasenga Imana kugira ngo ngize iyi kanseri ati kandi ndabyizeye ko izabikora ati kuko igomba kunkiza kugira ngo umunsi navuye hanakize nzajye mu ngoro y'Imana kuyivuga nk'Imana nahuye nayo kuyivuga nk'Imana nabonye kuyivuga nk'Imana yantabaye kandengera nkayivuga atari nk'Imana numvise mu misa gusa atari Imana nasomye mu bitabo ahubwo ari Imana niboneye ubwanjye Imana nahuye nayo Imana yantabaye nubwo arwaye nubwo ababaye afite ku kwemera gukomeye gutuma ahora yishimye avuga ati hano ndahari igihe gito Imana yemeye ko nyura muri iki kigeragezo atari ko ndabizi mu minsi mike nzaba ndi mu ngoro y'Imana ntanga ubuhamya
kubera ko nzaba nahuye n'Imana. Natwe mu byo tunyuramo byose uyu munsi dusabe ngo Nyagasana twongerere ukwemera ubuzima bwacu, ibigeragezo bituhura nabyo tubinyuranemo ukwemera, ibiduhangayikishije tubirebana ukwemera, dukomere kuri Yesu waduhaye Kiliziya. Muri Kiliziya ye natwe tumeze nka za nyoni, buri yose ishobora kubona umwanya icyari cyiza aho kugama izuba, aho kubona imbuto, aho gukura amahoro. Ibyo ngibyo tubishimira Imana. Dusabire n'abo bantu bose bihebye, n'abo ngabo bazi Yesu ariko bashobora kumva ko Imana yabatereranye, uyu munsi bose tubasabire kugira ngo Yesu abahumurize kandi bakure muri icyo giti cye, muri Kiliziya ya Yesu, ayo mahoro n'ibyishimo duhabwa kubera ukwemera. Nyagasani Yesu nabane namwe.